ariko se cyo turamutse tugiye nko mu ijuru Yesu Imana ikakubwira ati isaba ikintu ushaka cyose Funke! wowe wayisaba iki? nge nahita nisabira Imana wa mugore wa Kamari wa Jesus is Lord. yarasajije tukibanira. Biragaragara pe Biragaragara pe nyine kuko umugore wa Kamari we yarasajije byo gupfa. We Imana wayisaba iki? nyumvira ngo Imana nayisaba iki? ubuse none ndamubwira ko ndayisaba iki? Ikibazo nawe nimvuga amafaranga leta wumva ko ngo ndi umwana ngo kubera mvuza amafaranga, nimvuga ibiryo nabwo leta avuga ko ari inzara. Ntabyo uzisha Imana ikintu nayisaba se nayisaba ikanyihera isi yose nakayijyana mu cyumba cyanjye nakanyireba. Funke! ese ayisaba ubona hari ubwenge ufite wowe? Yesu nta bwenge mfite. Nta bwenge ufite umuntu uvuga ati yafata isi akayishyira mu cyumba cye. Ese ko leta urakayizana mu ishuri ntabwo tuyiga. Uwo mwarimu rero ukigisha nta bwenge agira. Noneho wowe ufite ubwenge bwinshi kurusha ubwa mwarimu. Zengutse gasarenze yose nababuze mwabibargira. Ariko dushakira iki se mwana? Nahindi kubashakira iki se nyine? Yesu Tugoye twari tugushakaga. Joke yananiye ngo isi nta kuntu wahita ukayijyana mu cyumba. Muri ibigoryi cyane. Turi ibigo wowe urabizi se Ndabizi. yo kubitubwira. Turi ku mubumbe w'ijana na cumi na zingahe. Funke! Ibyo twakubajije. Ibyo nibyo tukubashije twagira ngo ahubwo wowe uvuye kunywa African. Wango cyarapayutse neza neza. Yesu Wadukiranure cyangwa ukavuga ko nimba ntabyo uzi tukareba undi. Ariko njyewe mbabwiye ibyo nzi. Muri make nawe ntabyo uzi. Ndabizi. Bitubwire. Mbabwiye yuko isi nyine tuba ku mubumbe w'ijana. Funke! N'ibyitanu. None uwo mubumbe ntabwo wawuteruka ujyana mu cyumba. Ntabwo Mawe ariko sha wamba mwabigambanye mute none se mwari mukajya guterura akawuza. Ibyo nibyo nakubwiye. None se kuki mwubaka kumba gato kandi mukubatse mwiza? Yesu Mvira bwabwenge bwa. Ubwo Ako twagiye. tuko ntabwenge difite. Akuma gato tukubaka mwisi se akaga sinabonye kangana kora wa. Mamuri gukabya mana. Hanjye nibyo mbona da. Ntago waje nawe niba muri kwa ntago umubumbe rero twawutura tukawujyana mu cyumba akajya murebaho. Nyumvira. Umubumbe wajya mu cyumba nge ntahereye kare. Durakanya nimba ushaka turajya kuza mu mucamanza azaducira imanza. Iki ngiki gihagaze no gikora iki? Apostle we hear of this. Vuga niba ntabyo gishoboye. Umubumbe. Funke! Ubwo ntabyo uzi Mureke wowe. mbabwire. Funke! Tugiye kujya kureba umuntu uraducimaga. Turama amafaranga angahe? 1000. Eh. N'abavuga ko umubumbe wajya mu cyumba nakajya muramureba. Sibyo? Murame 1000. N'abavuga ko utajya mu cyumba nawe turakigura. Ntabwo umubumbe ko ayivuze 700. Ijana n'iryitanu. Ijana n'iryitanu nawe turaguha 1000. Mureke tuhindure umuntu. Umubumbe w'ijana n'iryitanu se Oklahoma. Jesus is Lord. Mureke turindire umuntu ubizi arabidufasha. Usimburiya mureke bandi kuriya mu mwaka. Mama we ngwino ducimaka. Urashaka ducimaka. Iyo tukoye wawuterura ukawujyana mu cyumba ukajya uhora ureba. Funke! Byakunda kuwuterura ngo tuwubaho. Funke! None se uba kwijana ubu mubumbe ngo uba kwijana na kane ducima. Umubumbe uba ku ijana na kane. Yesu Ushaka kuvuga ko cya gihumbi ngo turakimwe. Nyumvi. Mwakima nyine. Ntacyo twako. Aho mwebwe. Urakoze wafashe umwanya wo kureba iyi video ariko nimushaka izindi video byamaze kugeraho 5 kuri 5 kora subscribe